Noneho urumva yaje no mu gutembera no kuza agenda, tujya hanze, tujya hanze, tujya ahandi, byaba byaba byo gutembera. Basi bite kumva wanjye tubana ari umwana mwiza, urumva nanjye mfe kuzana cya kintu cya Ariko se kera ngo sasa iki gishyushye. Sinazabikora. Rero nawe niba yumvise mu rusengero ahari. Noneho ni ukuza guha ikiganza. Arabizi se umurokore wacu uramuzana muri Karibu se. Ni karibu bebe. Ese wabona amaguru akicaramo? Ikiganiro cyaryoshye. Niba twegeresha. Ngaho ikiganiro cyashyushye, ariko genda gato, ndetse genda gato, ikisi niko icyo kirya. Banana biriye. Ziduhereye. Ibyo zaryoshye. Tuganira se na Ese umeze ute, chéri? Meze neza. Ubwo wikozeho bayikize. Ariko noneho uri kubona ukuntu asa neza wese, uzi ko wagira ngo neza neza nawe yamenye ubwenge nk'abandi bose. Ubundi se wigira Bite? Ubundi se wigira bite? Ese ngiye ko ari mu rugo ugira ngo Oya, mbabarira. Iwanyu niho baguha amafaranga. Uretse babarira, umbwire umuntu uri kukwitaho gutya bigeze hano, sibyo? Nahoraga mubwira buri gihe, shaka umuntu, ushaka umuntu. Nta muntu ufite, ntabwo bishoboka. Ibyo ntabwo ari byo bijya ukaba usa gutyo. Reba do, yarasiriye. Ko se batanyitayeho n'ibyo bakwitaho? Nibyo nabuze. Iwanyu biragufasha, ariko ntabwo numva ukuntu aribo bari kukugira gutyo. Ariko Abicara bakagukoreshereza utu twose. Aya ngaho Icyo kigabo ufite do gikomeza, icyo kigabo ufite rero kiba gifite n'umugore. By'ibigabo nawe se. Ariko noneho Ahubwo agarutse kubuhora umbwira ngo ufite maze ufite ibipapuro by'amadokima, niba ari amadokima, ugiye gushaka akazi warakabonye. Naradekoje, nararushye nk'abana nyine mba ndi ku ndababwira ngo bakoreshe nse neza kugira ngo njye nakora akazi katakangiza. Icyo kigabo Najya kwazi nse icyo nabi. Kigabo nicyo cyakujyanye muri se. Ariko ikigabo, ariko se abo bana, ariko Sha, imyanya ni ikigabo ibigabo. Nukomeza None se ko ari byo bidutunze, twabura kubivuga gute ibyo bigabo? Umva, nukomeza gutyo urahiri. Ubundi bwo ndabona uri kuzamo neza, apana bya bindi bya buri munsi. Oya, ahubwo nimungire inama, kuko njyewe ni ukwiga njya kudekoza. None se wabiretse ugafata icyo kigabo ufite ukagikomeza? Bibayeho ntababayeho neza. Ariko si ibyo ikigabo, nyamara ntabwo ari ikigabo. Ububasha bwabo bwo. Nuko nyine nababwiye ko ngiye kujya kudekoza. Ubwo rero muzaza bari kumwiryaho ngo njye ngo ndakurambirwa, ugomba kumufata neza. Ibyo ntabwo Nanjye nibyo bakubwiraga. ari mu rugo yanze. Oya, nanjye ntabwo nabyumva, ariko ibyo nakubwira niyo baba ari iwanyu ntabwo bikwiye rwose. Umukobwa umwana ntabwo uri uwo kwicara ukaka amafaranga iwanyu. Niyo mpamvu nta n'ikiganiro nagagirana nawe. Bahere ku nzara, bajye ku mano, bajye ku myenda, bajye ku musatsi. Oya rwose, biragayitse. Kugira ngo se dukore gute kandi? Gusa Kandi mumbwire ko mubigenza. Ese akanya ko twicaye Njyewe ntabwo umva, tuyishyura? nkikubona ngira Iyi nzu ntabwo ngo tuyishyura. kiri kukwitaho. Sha rwose mwararyohewe n'ibigabo, ahubwo si ikibazo. Ariko umugabo agutunze Iwanyu n'amadokima, ugiye gushaka akazi uragashakamo ibiki se? Igihe wahereza amafaranga amaze kubona. Ntabwo bari bagutereta. Uyu munsi urambwira ngo ufite umuntu uri kukwitaho, ngo ni mu rugo buri munsi. Igihe wirukiye gushaka akazi, uza amafaranga icyo gihe maze gukuramo ukangana. Ngaho se nyine, ngaho ujye jya kudutamo nyine nk'umuntu nyine umaze kuvuza inoti. Yewe, Abagabo bara nta muntu ufite ubugoryi wagira amafaranga agiye. Mu gihe utarambwira ati mfite ikigabo, njyewe ukaza ukanereta. Yabwira ngo pasi nanone aha. Ntabwo nshobora gusangira. Ngaho mumbwire nyine basi uko mubikora mwebwe, njye ninumve. Wowe mbwira ngo pase giti buri kumwe Pase. wakimenye. Ngaho mbwire tumve si pasi. Uyu nguyu yigeze Nanjye ngerageze. kumuha pasi, yaransereje. Oya. Yagezeyo umugabo akimubona anyandikira njyewe nanjye hano kuri WhatsApp ngo mbega icyaha mbiyohereje. Wow, hashize umwanya arampamagara ngo kiriya gicucu ndagikoraho ndazamura kikarira, wahise amwiruka. Uribuka ibintu wakoze? Ntabwo nshobora no kongera kurota kumuha Kwanza nawe. Umuntu ukuntu ngo yamusuhuje nk'abarokore. Uraho nta telefone ntaki, uraho nyine, uraho nyine tu. Kandi mundebye se. Iwabo bafite amafaranga. Ntabwo kandi wowe n'imyaka yawe ntabwo wagakwiye kuvuga ngo tukurebe. Iyi ngiyi do nta n'iminsi 2 nyihaye, nkeneye telefone nshyashya nziza n'imodoka, kandi irangigira. Ntabwo ibyo byari bikwiye. Uzahita unyereka, nta kibazo. Ibyo ntabwo bikwiye kuba umukobwa ugana nawe wicara gutyo ukavuga ngo mu rugo, ngo mu rugo, mu rugo, ngo telefone. Ubu aka kanya bakwiye kuba udafite, ahubwo. Za iPhone ngo kangahe? Nibura ajya kumenya inshuti. Yihorere ko nabuze na gatoroshe. Ni abantu bizwi. Nabuze na gatoroshe. Cyangwa mama wawe araruka. Ese undi nta n'umuntu ujya unaguhagarika mu nzira ngo akubaze? Oya, nibyo. Mbese bakubajije urabwira ngo iki? Ukababwira ngo iki? Hose abana nkunze bikomeye ko. Dore cya gisubizo cyawe kirakwamagana. Ugira ngo ntikimpamagaye? Nicyo se? Ayiretse Karine abanza abwira. Wamwitabye tukajya kunywa inzoga, uzi icyo ndumva. Babarira. Nanjye ndanywa agafanta ariko basi. Muki wowe ujya he? Isikute. Nanjye ndanywa agafanta. Reka nkubwize ukuri, wowe mu gihe ugifite ubwo nta kintu navugana nawe, noneho n'igipasi numve ngo baguhaye, nzi ko ari n'ubwa mbere nari ngiye kuguha igipasi, none baragira Utazabona chérie, mugiriye inama. Erega mwagakina murakamenyereye, si umwana. None se twe twakavukiyemo aho wagira ko ubwo butesi? Ndacyari idage nyine, mujye munaba. Bakumvise, baba bakumvise ubundi. Mujye mumbwira uko mubikora. Kari igihe mu gihe utaraca ubwenge nta kintu twavugana. Si ubibona buriya budocument nibwo niruka. Kuko ese, ariko se uyu nawe ntari Erega, kubohoka kuko washakaga gusohokana. Wamwitabye. Ugomba Reka kudusohoka. nkubwize ukuri. Bariya bakobwa ni amashitani rwose. Genda, yenda nawe wabafasha. Dore ni ahangaha baba. Yes, sawa. Rwose. Aha saro wajoreye ndabafasha.